Okay guys, mbanje kubasuhuza nk'ibisanzwe. Mugiye kubana nanjye mu kiganiro tugiye kuganira ku byamamare bikomeye hano mu Rwanda. Njye mugiye kubana muri iki kiganiro ni The Boy, The Boy icyamamare, The Boy mukunze kumumenya nawe kuri YouTube ya The Boy Challenge. Iyo YouTube niyo akunda gucishaho nawe ibiganiro byinshi kandi bimeze neza cyane, yaba n'inyigisho. Ku mwanya wa mbere, reka tubanze dusobanukirwe Mitsutsu. Mitsutsu uyu ni umukomediye ukomeye cyane hano mu Rwanda. Tumuzi ko ari umunyarwenya, akunze gukina kuri role aho aba yanyoye cyangwa se aho akunze kugaragara muri role mu bifuri. Tukagaruka ku mugabo bita Tsabi, azwi ko akunze gukina avuga ati "Alo". Tukaza kuri Killaman, Regis ndetse n'ibindi byamamare bikomeye cyane hano mu Rwanda. Ariko reka tuganire no kuri Mitsutsu. Mitsutsu ni umugabo w'umutima mwiza, aho akunze kuzamura impano z'abantu benshi cyane. Tutibagiwe na Papa Sava. Papa Sava buriya nawe akunze kuzamura impano z'abantu, ariko cyane cyane abantu baba baritaye ku kintu cyitwa ishuri. Abo bantu akunze kubibandaho. Ariko yewe, reka nkubwire, uyu mugabo bita Nyagiso tumugarukeho. Nyagiso ni umugabo ugira umutima mwiza cyane, aho azamura impano z'abantu bose atitaye ngo warize cyangwa ntiwize. Nyagiso nta kintu yitaho, ahita akuzamura neza, apfa kubona ko ufite gahunda. Papa Sava akunze kugaragara aho aba ari gukina filimi, akinana ndetse n'uwo twita Digidigi ndetse na Ndimbati ndetse n'abandi. Abagabo rero nibo byamamare dusanga hano mu Rwanda n'abandi tutiriwe tuvuga. Gusa yego barahari n'ibindi byamamare bitarabasha kumenyekana cyane, ariko aka kanya kadukomeze tuvuge kw'aba ngaba. Gusa yewe Nyagiso uzasanga abakomediye benshi cyane hano mu Rwanda bamwita Daddy. Abenshi birazwi yuko ari we mwami wa comedy hano mu Rwanda. Yewe, ugiye kuzamuka wese azamuka ashaka uburyo yakigana role ya Nyagiso. Nyagiso ibyo akina byose ubona ko biba bimuri mu mutwe, kandi akunze gukina comedy nyinshi kandi zigakundwa. Aho yaje guhurira n'uyu mugabo bita Patino ndetse na Aisha, ho byaje kuba ibintu bikomeye cyane, abantu baje kubayoboka cyane ko bakina videwo zimeze neza cyane. Yewe, role yabo ntawayitaho, ushaka ibintu by'ubukomediye wese ushaka gufungura YouTube channel yabanza agakurikirana YouTube ya Nyagiso, akabanza akamenya aho yahera azamura impano ye, kuko Nyagiso ni umukomediye, ni umwami wa komediye usanzwe. Kora subscribe kuri The Boy Challenge.